Ora, meu papá, quando é que eu tenho a pessoa da boca? Tchete de tondo, tchete de sanskri, meu murião com a gahim. Gaimani, o que é o que eu mugru? Crene a ti, crene. O mnana que a pessoa está acusa de anepsa de anzevit. Crene a ti, ele cara com o combi. Na tete, oi, papá. Darkwa e chane kandi meze nabi. Gahim ati, urarwaye? Urwaye iki se kandi? Kreni ati bura birashoka ko atameze neza umwana wacu abwika twitegure tumujyane kwa muganga. Gahima ati oya, I don't have time to waste. Kreni ati oh, shiri nguki, nta mwanya ufite wo kwangiza ku mwana wawe. Reka jya utekereza ko urara amaraso yacu. So what? Twagakombye kumwitaho tukamujyana kwa muganga pe. Gahima ati nakubwiye ko nta mwanya ufite wo kumwangizaho, ikindi ukeneye ni iki? Kirenet, okay, niba nta mwanya ufite wo kwita ku mwana wabyaye, genda rero yo kumwitaho pe. Kandi buri kimwe cyose niteguye kugushyigikira cyane. Ubwo Gahima ntiyarekeye aho. Yaje kwegera umugabo w'inshuti yitwaga Obed, aramubaza ati Obi, asubira kubona business iri gutera imbere mu zindi zose ari iyihe? Obi nayo nk'inshuti ye kandi basangiraga inzoga ati narebye nsanga burya business iri gutera imbere cyane ari ugucuruza inzoga, buriya ujye ugakora akabari byaba byiza kurushaho kubera ko watera imbere. Gahima ati urarebye usanga ibyo ni byo bintu bizima se? Obi ati akose wenda wowe uzategekwa n'umugore kugeza ryari? From Monday to Sunday. Umugore ari kugutegeka hano hanze hari ibyana bimeze neza, ibyana bitwika, ibyana biguhereza ke yukumirwa, ariko wowe stiri n'ubu ngubu uracyategekwa n'umugore. Gahima ati ibyanjye n'umugore se kandi ubizanye ute? Obi ati reka nubwo ntabizana ndabizi neza, umugore ni ukudirectinga ibyo gukora, umugore ni ukuhereza amafaranga yo gukoresha, ariko nawe wagira choice mu buzima bwawe, wamenya icyo ugomba gukora. Gahima ati oya, ibyanjye n'umugore rero reka tube tubyihoreye kuko umugore ni wanjye kandi naramuzanye. Gahima ati akusunda umeze ute? Ndabona utameze neza pe. Ubundi se uzanye ibyanjye n'umugore gute? Obeda ati oya, nifukiraga mama, ahubwo se wari umeze ute? Gahima ati yego, nari meze neza, ariko umwana wanjye abyutse ambwira ko arwaye cyane, nari nkeneye umukozi. Obeda ati umukozi wo mu rugo se? Ukeneye umukobwa cyangwa ukeneye umuhungu? Gahima ati kubera ko mfite umwana w'umukobwa ntabwo nakoresha umwana w'umuhungu, nari nkeneye umwana w'umukobwa ngo nawe anderere umwana w'umukobwa, ndabizi neza ko azamutoza imico myiza. Obed ati okay, ndagerageza mu gushakira pe, gusa biragoye cyane abakozi bo muri iyi minsi bihagazeho. Gahima ati nta kibazo, urakoze cyane, ahubwo reka nanjye njye kwita ku mugore wanjye n'umwana. Obed ati okay, nta kibazo. Ako kanya Gahima akigera mu rugo yasanze Kenya yazanye umukozi w'umukobwa. Ako kanya umukozi yahise amubwira ati bosi mwiriwe neza, nitwa Claire, naje kuhakorera hano mu rugo, nizere ko tuzabana neza. Gahima ati okay, murakoze cyane, nizere ko uzanderera umwana neza pe. Nta yindi mpamvu yatumye nshaka umukozi no kugira umukobwa wanjye ave mu bwigunge. Urabona ko muri iyi minsi ntago ameze neza, ararwaye, so umwiteho cyane. Claire ati yego, ni ukuri ndamwitaho pe, kandi nizere ko namwe tuzabana neza. Gahima ati yego, tuzabana neza, hari ikindi ukeneye? Claire ati oya, nta kindi nkeneye pe, icyo ngiye rero kubana neza nawe nanjye nkazita ku mwana wanyu neza. Gahima ati yego, ni ukuri urakoze, nanjye ngusezeranyije ko nzita ku mwana wanjye kandi nawe nkakwitaho nk'umwana wawe. Kirene ati Shari, uyu ni umukozi nazanye, nizere ko azatubera umukozi w'intangarugero. Kre, nizere ko uzatubera umukozi mwiza. Kre atuye ko no kuri mabuja, nzakora buri kimwe cyose kubera wowe. Kre ati oke, nta kibazo rero, dore igikoni ni kiriya, ibyo kurya tubibika hano n'aha ngaha n'aha. So
ndakeka ko buri kimwe cyose uzajya ukora neza. Claire ati yego mabuja, nizeye ko nanjye uzambera mabuja mwiza. Claire ati yego, umukobwa wacu bamwita Nadia akunda guseka cyane, uzajya umushimisha buri gihe. Umukozi ati yego. Igihe cyaragiye kiricuma, Gahima na Krenia nabo bagenda barushaho gutera imbere, ariko Krenia ntabwo yashoboraga kubona ibyo bagezeho, ahubwo yahoraga ashinze umugabo we kamuca inyuma, ndetse bakarenga akazi akakanyura umukozi akamubwira ati shakre, ubu ndabona uru rugo rugiye kunanira pe, dore umugabo yirirwa ari kunca inyuma sha, ntabwo umugabo wanjye nkunda nk'uko biri ngombwa. Krenia ati mabusha nguke, si ko mba mbona bosi yitonda. Krenia ati reka hitonde ifoto burya, kandi nayo iri mu mazi iranyeganyega. Krenia ati oke, none se wagiye gusubikoresha? Nibyo ko kaguca inyuma pe, ariko njyewe nacyo na kimwe mfite cyo kubikora. Mabuja ati nta kibazo pe, nanjye ndumva nta kintu na kimwe mfite cyo kubikoraho, ahubwo se Krenia wari umeze neza? Krenia ati yego mabuja, nari meze neza pe, gusa ndumva icyo kibazo ufite cyo kuba umugabo waguca inyuma wakicara ukamubaza impamvu aguca inyuma. Krenia ati rega nuko tumaze gutera imbere, buriya abonye abandi bagore beza banduta. Krenia ati oke, nta kibazo, buriya birashoboka. Krenia yamara kugenda ati ariko abagore bo muri iyi minsi babaye ute? Usaba byose nka ndi gukora mu rugo mbyishimiye, reka nta n'isoni ngo umugabo wamuca inyuma, kibe basi akamuciye inyuma we. Umva nanjye ndaje nkore buri kimwe cyose ku buryo uriya mugabo we nzamutsindira. Krenia nawe akagenda akarira mu cyumba, ubwo Gahima yaratashe amazi ati sheri wabaye iki? Krenia ati sheri ndamye nashidikanya ko icyo nabaye ukizi neza. Gahima ati nkizi neza se, ngiye ndi mu mutima wawe nakubazaga what went wrong, ase wabaye iki ko mbona wahindutse cyane? Krenia ati sheri kuki usigaye unca inyuma? Gahima ati ngaho wamfashe se? Krenia ati oya, ariko ndi kubyiyumvamo muri iyi minsi, usigaye utaha numvugishe na cyo na kimwe ushaka kumva. Gahima ati oke, niba utekereza ko nkuca inyuma rero ntabyo nkora, igihe n'igitoya nzabikora uzabibona, burya nzakureka kuko no kuguca inyuma nabishobora. Krenia ati oya, ntuzabikore pe, ndakwinginze ntuzanca inyuma kubera amagambo yanjye. Reka sheri, umuntu uwukunda uramufuhira, niyo mpamvu nyine nanjye mba numva ngomba kugufuhira pe, nkakwereka buri kimwe cyose kandi nkakwereka ko nkukunda. Gahima ati oke fayine, uba ugomba kumfuhira nibyo? Ahubwo nari ngomba kwishyira kuri uru rwego sheri, nawe wakagize ubwenge, uri umuntu mukuru. Krenia ati yego ndabyumva, ngaho basi mbabarira. Gahima ati nakubabariye ntuzongere, gusa ibintu ntabwo ari byiza, buri gihe ukora utekereza ko nkuca inyuma, ase ko nkubwiza ukuri, buri gihe nkakureka buri kimwe cyose cyatuma ngiye nawe dutera imbere, ubundi wabaye iki mu mutima wawe? Niye mpamvu utakinyizera? Krenia ati rega sheri, nabonye abagabo bo muri iyi minsi barahindutse. Gahima ati oke, niba utekereza ko abagabo bose bahindutse rero njye ntabwo nigeze mpinduka, kuko ntangiye kuguca inyuma, byaba kimwe mu mpamvu zose zatuma burya dushwana, kandi sinigeze nifuza impamvu iyo ari yo yose yatuma nshwana nawe, rero niyo mpamvu ntaguca inyuma pe. Sheri ndagukunda cyane, ese ujye utekereza ko nkukunda? Krenia ati yego ndabitekereza, ariko nyine nk'umuntu ntabwo byabura, ntabwo nabura gutekereza ko nca inyuma. Gahima ati oke, nta kibazo ibitekerezo byawe bigumane, gusa ujye utekereza ko nkukunda kurusha buri kimwe cyose. Krenia ati nta kibazo, ngaho reka turyame nze kubona uko msohoka njya mu kazi, dore ndananiwe cyane. Gahima ati oke ntaribi pe,
Ako kanya Karen akigera aho yacuruzaga iduka mu gitondo, Obedi yarazindutse aza kumubwira ati, "Karen, umeze neza?" Karen ati, "Yego, meze neza pe." Ati, "So Karen, urumva utuje, umugabo wirirwa ari kuguca inyuma. Nawe urahanga urirwa wishyiriye ngo ukora, si ubona utari guhomba?" Ken ati, "Yego ndi guhemba, ariko ibyo ngibyo ntabwo nabiha agaciro pe. Muri iyi minsi ikintu mpaye agaciro ni kimwe. Mpaye agaciro urugo rwanjye, umwana wanjye ndetse n'umukozi ntunze." Opi ati, "Yego rwose, nicyo nkundira abagore bo muri iyi minsi. Ase kuki utareba kure? Wakarebye kure, ukareba kure cyane pe." Kreni atirika, "Ntago ari ngombwa pe. Nose ubundi niba ari kunca inyuma, uragira ngo nkore iki?" Obedi ati, "Njye nakurangira agasore keza, kazajya kaza kakagukorera gahunda pe, kandi ako gasore ni akana keza." Kreni ati, "Nta kibazo, ibyo ngibyo na byo tuzabiganiraho. Ndakeka uri inshuti yanjye, dufitanye igihe kinini cyane. So nibyo nabyo twabiganira kandi ndabizi ko byakunda." Obedi ati, "Nta kibazo pe." Ako kanya Obedi yahise ahamagara Gahima ati, "Gahe, mva umugore wawe ndabona atameze neza." Gahima ati, "Ako kuki uri kunyivangira mu bintu by'urugo rwanjye?" Obedi ati, "Ako se wigeze ubwira umugore wawe ibyo uriya muhungu wawe witwa Eric? Eric ko ari umuhungu wawe wabyaye kera ukiri umunyeshuri wiga sogonderi, kandi Eric ndabona ashaka kuguteretera umugore." Gahima ati, "Ariko Obi, ubundi ufite ikihe kibazo mu mutwe wawe? Are you serious? Uri no mu bundi cyangwa ntagutekereza?" Obi ati, "Nje meze neza, gusa nuko nasanze Eric mu rugo rwawe. I mean aho umugore wawe akorera." Gahima ati, "Eh? Eric atangiye kunzira mu rugo se?" Obedi ati, "Wibuke neza ko Eric wamwishe ko ari umwana wawe, kandi wabwiye mama wawe ngo azagumye amwereke ko ari we wamubyaye. Papa wawe yapfuye, so what? Njye amabanga yawe yose reka ndayazi." Gahima ati, "Nuko urumbabare, ntuzabwira umugore wanjye ko uri umwana ari uwanjye pe. Nkora buri kimwe cyose nkamwita wowe na Nadia umukobwa wanjye, ako ntabwo nshaka kwangiza ubuzima bw'urugo rwanjye. Ndakwinginze uzakore buri kimwe cyose." Obi ati, "Yego ni ukuri nzagerageza, nzakora buri kimwe, kandi ujye uzirikana neza ko nkukunda." Gahima ati, "Yego ni ukuri, urakoze inshuti yanjye, nanjye uzambere inshuti nziza, kandi burya ntuzigere ubwira umugore wanjye ukuri." "Yego ukuri gushya mu ziko ni gushye, ako ntabwo umugore tumaranye imyaka 15 ntajya kumubwira ngo nabyaye umwana ufite imyaka 25, akaba atarabizi kandi tumaranye igihe kingana gutyo. Urumva ko twashakanye umwana wanjye ufite imyaka 10 nakabaye narabimubwiye kera." Obati, "Reka humura, nta muntu nzabibwira, nta muntu nzigera mbibwira pe. Ndabizi ko uriya mugore aragukunda, nabonye nawe adashobotse." Gahima ati, "Kandi nawe niba uzi ko Eric ajya akunda kuza hariya, ndakwinginze uzamubwire neza ko bitari byiza kuba yaza kureba umugore wa mukuru we mukuru adahari." Obedi ati, "Nta kibazo, ngaho naribugire ibihe byiza." Ako kanya Obedi yahise ahamagara Eric. Hagati, "Eric, umeze neza se?" Eric ati, "Yego meze neza. Tonto, uko umpamagaye cyane byagenze bite?" Gahima ya Eric yakuntumyeho. Eric ati, "No, wimbeje. Iyo mukuru wanjye ashaka kumbwira buri kimwe cyose araza akanyibwirira. Ahubwo wanatuma, ese umeze neza?" Obedi ati, "Yego meze neza." Hanyuma se Eric twadiringa se? Eric ati, "Twadiringa ni wici papas." Obedi ati, "Reba mukuru wawe afite amafaranga menshi pe, kandi we na mama wawe mubayeho nabi." Eric ati, "No, njye na mama ntabwo tubayeho nabi pe. Wibifata uko bitari,
Jye na mama tumeze neza, nta kibazo na kimwe dufite. So what? Gaho mbwira. Obedi ati reka nakubwiraga, uriya mugore wa mukuru wawe ntago bameranye neza, ahubwo niwe wakabaye wiciye mwarura rugo witwa umugabo wawe. Kuko uriya mugore urabona ni umwana cyane, murinda kungana, ahubwo reka nkugire inama sha. Erica ati inama imeze ute? Araba atari inama yo gusenyera mukuru wanjye. Hobi ati ntabwo nakugira inama yo gusenyera mukuru wawe, ako nanone ntabwo nareka mukuru wawe ngo akomeze atere imbere kandi wowe uri hasi. Erica ati no, ntabwo bibaho, njye nta gahunda nimwe mfite yo gusenyera mukuru wanjye pe. Ahubwo sorry, ihangane kandi uramuke, ugira umunsi mwiza. Obedi yabonye ko intego ze atari kuzigeraho. Burya abantu benshi muri ubu buzima ntabwo bashobora kuba bashimishwa n'uko turi gutera imbere. Yes, ni inshuti zacu, ariko kenshi na kenshi bashimishwa n'uko twasubira inyuma. Obi aricara aratekereza ati yes, it is true, ibintu biri kugenda neza pe. Ndabona ibintu uko biri kugenda uko ntabyifuza. Uriya mugabo twazanye muri uyu mujyi tuvuye mu cyaro durateye imbere aransize, ubu se ndabigenza nte koko? Njye dore nta n'ikintu na kimwe gishinga ndageraho. Ageze mu mamodoka arindwi, njye nta n'imodoka n'imwe mfite. Icyo mfite ni inzu, kandi nabwo nta kintu imariye. Njye n'umugore wanjye ntitubanye neza, rero nanjye sinzigera muha amahoro pe. Ahubwo nungutse inama. Ese ubundi ko yambwiraga ko ashaka umukozi yaramubonye? Ndaje njye mu rugo rwe nisanga yarabonye uwo mukozi. So tutiri ngo umukozi abe yashaka kwigira nk'indaya ya sebuja. So urugo rwabo ruzasenyuka kandi nirumara gusenyuka, nta terambere bazongera kugira. Ubwo yahise agenda niko kubwira Claire ati Claire waramutse, mbabariye kuba nkusuye sobuja na nyakobuja badahari. Claire ati yego, zagenze biteze? Ubi ati narinje kukugira inama umukobwa mwiza, reba aha hantu uri gukora, si baguhemba amafaranga angahe? Claire ati amafaranga wampemba aranyuze, kuko ndira umwana gusa wampemba 40,000. Ati gusa 40,000 ni byinshi? Ati rero njye ngiye kuguhereza dero. Claire ati ni dero imeze gute? Ubati ntago diru yanjye yoroshye, gusa ndashaka ko uzaryamana na sobuja nkaguhera 500,000. Claire ati ijana byo byoroshye, nzagerageza mbikore pe. Ahubwo we yamaye bikiri mu maguru mashya. Ubati wowe uzabanza ubikore, njye nzaguha amafaranga, reka nguhereze ivanse y'200,000 kandi umekingishwa neza ko uzabikora. Utabikora nzakwica. Claire ati nta kibazo pe, ni ukuri nzabigukorera kandi ndabizi ko bizagenda neza. Ubati urakoze cyane, ubundi niwe nari nkeneye. Claire ati ubundi se niye mpamvu ushaka kuneranya na mabuja ugatuma ndyamana na data buja? Ubati reka bano bantu ntabwo bagukunda, kuko baba bagukunda uranyakobuja ntabwo agukunda pe. Yakabaye kujyana hariya mu iduka acururiza akirirwa uri gufata ku mafaranga, kuki se atakujyanye? Erega ntukaba umwana, nuryamo nasobuje azajya guha amafaranga menshi. Claire ati ibyo ngibyo ni byo bituma umpereza amafaranga rero? Upati yego, rega njye ndagukunda kandi sinshobora kukwangiriza ejo hazaza hawe. Claire ati okay Melissa urakoze cyane, ndagerageza mbikore pe, kandi I promise yuko biri buze kugenda neza. Opati ireka n'ubundi ni wowe nari narabuze, nanjye ndizera ko biri buze kugenda neza pe. Claire ati yego biragenda neza, wowe nyizera, trust me better. Opati ni ukuri ndakwizeye kandi ndakeka ko biri buze kugenda neza kuruta uko mbitekereza. Claire ati yego sawa bayi urakoze cyane. Ako kanya Obedi yatashe yishimye, ndavuga ati ehe, nabo wenda batera inyuma pe, ntabwo bazongera gukora cyane. Ubwo Gahima yatahaga rero ku mugoroba, umugore yagiye safari hanze, yasanze umukozi asa nkaho yiyambariye na yiticaye muri salo.
yarafite umukozi mwiza pe urebe nyuma umukozi yarusha ku bwiza umugore we. Gahima ati Cre wambaye neza. Cre ati yego ni ukuri pe nambaye neza kandi birumvikana. Nari ngukumbuye cyane databuja. Nadia ameze neza yagiye kwiga. Gahima ati se kuki wamwoheje ku ishuri bwije? Tuzi ko impamvu twakuzanye ari ukugira ngo mujye mubana. Nadia reka nubwo yiga ariko uba ugomba kumwitaho pe. Cre ati byari ngombwa ko ajya gukorana coaching na teacher kuko namushakiye umwarimu umwegesha. Gahima ati reka n'ubundi niyo mugore nari nkeneye. Cre ati really? Bose wimbeshye. Gahima ati ni ukuri ntabwo nkubeshye pe niwe mugore nari nkeneye kuruta buri kimwe cyose. Cre ati bose ni ukuri nanjye ndagukunda. Ako kanya Gahima yahise amubwira ati Cre telefone yegere nkubwire. Cre ati buranshaka irekeze kandi bose nawe ntabwo ibyo bintu mbikunda. Gahima ati reka nta bitanje birimo urambara imwe gusa ubundi nyine. Reka nuswe ntabwo wakwishimira kuba umugore wo muri uru rugo. Cre ati nzanshimisha cyane. Gahima ati bwicaye mwari raduka amabuja wanjye yicayemo ariwe mugore wanjye Crenia we ntabwo byagushimisha. Cre ati ni ukuri byanshimisha cyane pe naterwa ishema no kuba nakitwa umugore wawe. Gahima ati rero niba ushaka kwitwa umugore wanjye kora icyo nkubwiye. Vuba turaryamana rimwe pe. Ako kanya bagiye mu cyumba bakiryamye nibwo umwana wabo Nadia yakomanze avuye ku ishuri. Cre ati reka njye gukingurira Nadia. Gahima ati oya aho utamfubiriza pe Nadia afite urufunguzo rwe mureka araza kwikingurira. Nadia yari yinjiye arifungura koko yinjiye kuvuga ati tanti mama saraza uyu munsi. Cre yanze kumusubiza bitewe n'ibyo we na se bari bari gukora. Nadia ati asa uru rugo nta muntu n'umwe ukibamo. Reka ndabona banegura ibyo kurya babishyira ku meza. Sha abantu ba hano baranyanga pe ubu se basi baba banandindiye tugasangira. Gahima ati ntuvuge ntabwo nshaka ko umwana wanjye amenya ko twakoranye ibi bintu. Cre ati kubera icyo dushaka ko abimenya se ahubwo nijye ndabimubwira. Uzi ko wamfatiranye ubu ni nk'aho wamfashe ku ngufu. Gahima ati n'ubundi nasanze utakiri umukobwa ariko nta mpamvu yo kumbwira ko wamfashe nagufashe ku ngufu gufata ku ngufu se wowe uri umwana. Cre ati bose ibi bintu ntabwo biri buze kurangira neza pe njye naje nje kugukorera nk'umukozi wo mu rugo rero ntabwo naje nje kuba nk'indaya yawe. Gahima ati gira ibingibi bigenze gakeya twabikemura. Cre ati twabikemura gute ngese nitwa umugore wawe. Gahima ati yego ntabwo witwa umugore wanjye ariko wakitwa umugore wanjye. Ako kanya Nadia yagiye kumviza mu cyumba cya se yumva Cre na papa we bari kumwe bari gusambana. Nta kindi Nadia yakoze yaraturitse ararira niko kurira avuga ati papa ubu se ni mama muri kumwe kandi se icyumba cya mama ko nzi ko nawe undi mukobwa ujya ukinjiramo. Tontine yakigeze mati papa mama arihe? Gahima yahise asohoka abwira Nadia ati Nadia rero Cre yaraje kunsasira kubera ko mama wawe ntawe uhari ahubwo se ejo nzakujyane he? Nzakujyane muri iyi hoteli mukobwa wanjye nuva ku ishuri. Nadia ati papa njye ntabwo nta hantu nshaka kunjyana habe na mba pe ndumva nshaka kumenya impamvu Cre yari ari mu cyumba cya mama. Cre ati Nadia ntabwo nyizeye se ni ukuri narindi gusasira papa wawe pe nta kindi kintu twakoze. Gahima ati kandi ntuzigere ubwira mama ko ugeze kubona Cre mu cyumba cya mama wawe. Nadia ati papa ntabwo nzabimubwira ko uzabanza unembere izo unjyane ku mazi. Gahima ati yego mukobwa wa nzabikora pe. Ako kanya Cre yahise ahamagara Obed amubwira ati Obed akazi wampaye rero ntagashoshe ngo bamiriza amafaranga yanjye. Obi ati mwaryamanye se? Cre ati yego pe twaryamanye cyane ahubwo. Ati shahubwo yatekereje ko yagira n'umugore we mbanza namushimishije cyane.
upati wow noneho ndumva ibintu bimeze neza pe uyakeneye none cyangwa nzayakuzanira ejo Claire ati nta kibazo uzayanzanira ejo ntacyo bitwaye Gahima yaraye umutima uri kumurya ko gutekereza ati umugore wanjye ahoraga nshinza ko muca inyuma ase ubu none ibi ngibi nzabitorokera ibaze ko namuciye inyuma noneho ku mukozi mana ndakwinginze umfashe pe iki gikombe kindenge Gahima ako kanya yahise ahamagara wa Petero aramubwira ati nshuti yanjye ntaguze ibintu noneho nakoze Petero ati wakoze ibiki se kandi ati sha sinakubwiye ko umugore wanjye mukunda Petero ati yego umbwiye ko umukunda pe sha rero byanshinze gutya kubera gutaha ntawe uhari numvaga nkumbuye nyine bya bintu by'abantu bakuru Petero ati biki se kandi atari kusuwe ntubyumva ati he kagira inkuru shana nagezeho nyine bisoza ndyamanye n'umukozi wanjye wo mu rugo Petero sinumva se wabaye umuntu w'umugabo pura pupo nta bitanje birimo nose umugore niwe yaragiye mu butumwa bw'akazi akaba azamara y'ukwezi yagiye gushaka ibicuruzwa urumva uzakomeza kubaho gutyo ahubwo Uwa kugakobwa gafate neza pe. Gahima ateka ibintu ndi gukoresha kuzansenyera obi. Oba atiri ko se binagusenyeye ko ufite umuhungu mukuru ubundi bitwaye iki. Gahima ati akubwiye neza ko mfite umwana. Kandi umwana wanjye ndabakunda simba nshaka kubizana mu bibazo byanjye byo muri kore. Obe ndatahubwo continue kabisa. Nzere kumeze neza. Atahubwo uwo mukozi na mu gitondo byoke wongera umubwira kwihere umwana namara kujya ku ishuri mufate nk'umugore wawe Imana ese gute umuntu azaza kugukurira iwawe ukamuhemba amafaranga angana gutyo then nyuma ntimuzajye munaryamana bitekerezaho kabiri bro ibyo ngibyo byaba ari ubwana Gahima ati okay nta kibazo numvishe ari n'akana keza Opeta ati sawa nta kibazo urakoze cyane nizereka inama nkugiriye yumvishe Opeta ati wow umwanzuro wanjye ugezweho nta kindi ngiye gukora ngiye kubwira ko ari agakobwa kazifata amafoto karyamanye na uriya mugabo ubundi amafoto nzayahereze Crenia batangire bashwane iyo abantu batangiye gushwana n'imikorere yabo iragabanyuka ndahamye nashidikanya ko nta terambere bazongera kugira noneho ntabwo bazongera kunsiga ako kanya yesu amagira kirera dekre rero kugira ngo amafaranga nyaguhe no kuzifata video uryamanye na boss ubundi iyo video kazayemo ubundi 1500 byanahita mbiguhereza kirera ati ibyo nabyo boss rega yankunze video rwose ahubwo mu gitondo byuka nyifata obeda ati nawe ndumva utoroshe Ati kurega n'ubundi ntaraza hano nakora ku mwuga w'uburayi. Abone naratinya kubikora kubera ko mahuje yatahaga buri gihe akita ku mugabo we. Akaba ari umutekera rero ubu ngubu nibwo nabonye umwanya wo kubikora. Obeda ati nta kibazo pe. Ngakoremerezaho. Ndumva ibintu bimeze neza. Kera ati nta kibazo boss urakoze cyane. Ako kanya mu gitondo Gahima yarabyutse abwira Claire ati Claire wajyanye Nadia ku ishuri Claire ati yego namutwaye so ngaho umugore mwiza nsanga hano tugira uko twigenza Claire ati boss ariko ibintu uri kunkorera ku mahotera pe genda umukozi wawe mu rugo icyo byibuka Gahima ati nubwo uri umukozi wanjye wo mu rugo ariko ntabwo byakubuza kuba wakitwa umugore wanjye mu gihe umugore wanjye ataraza kandi a promise yuko ndi bukwereza miliyoni ukabona ushaka ukuntu wigenza kera ati boss sha mukuru urakoze cyane pe abwose ayo mafaranga kari menshi urayama ryari Gahima ati weho foto ryamane nitumara kuryamana ndaguha amafaranga kera ati okay nta kibazo reka nze tubikore Gahima ati Claire ati boss wanyanganira se pasi nkafata video kujya nzajya nkwibuka nukuri iyi video nta muntu ndi buyihepe Gahima ati ndakwinginze reka twifate video ariko ntuzigere uyiha umugore wanjye Claire ati ntabwo ibyo ikosa narikora
Iyi video ni ukuzajya nkwibuka igihe umugore wawe yaje. Gahima ati nta kibazo pe, video ngaho yifate kandi ugire vumenye ko ngo ukeneye. Rika nawe wambaye neza. Kera ati yego se, kwambara neza rero ni indwara yanjye. Gahima ati aha, mba mbona usa nkaho wabigize umwuga nawe. Kuko uzi gushimisha abagabo pe. Kera ati yego pe, ndabigerageza. Atari ko se ko mbona nawe utameze neza. Gahima ati reka nubwo ibintu mba ndi kubikora no kuri mba mfite ubwoba ko bizaniranya n'umugore wanjye. Kera ati umugore wawe se kandi umuzanyemo gute? Ahubwo reka dukore ibyo dukora bikire mu maguru mashya. Ubundi noneho nanjye njye mu mirimo yanjye nawe ujye mu kazi kawe. Gahima ati nta kibazo ngaho nyegera. Barongeye barasambana. Ako kanya bakimara gusambana nta kindi Claire nk'umuntu wari ukeneye amafaranga yakoze yafashe ya video ahita yoherereza Obedi. Obedi nawe ati Claire niwe waramusese? Yesu umwandikira kuri WhatsApp. Nisere ko waramuse neza. Maze igihe kinini nkubwira ko umugabo waguca inyuma ntiwanyumva. Iri ngiyi video ari kumwe n'umukozi wawe mu rugo. Ase kugeza neza isa uracyakana ko umugabo waguca inyuma. Krenet uya ntago bishoboka. Uyu ntagari Gahima wanjye nari nsanzwe nzipe. Ndizera ko bantu buriye Gahima ntago yankorera ibi bintu. Obenda ati wowe byizere hanyuma se urabona ndarinde. Krenet ati nta kindi ndi bukore sibyo kwirukana irirashyano ngo ni Claire. Gahima ati ariko nukaba umwana nose ugiye kwirukana umukozi hejuru y'umugabo wawe. Wenda umugabo yanamufashe ku ngufu. Uyu mukobwa agafata iyi video kugira ngo ibe prove yuko mu gihe cyose yajya kurega kuri Repo bakamubutse akamutsinda. Akuwe nakugira inama hari agatipe keza pe, ndakeka ubwo umugabo yamaze kujya mu bagore ntago azigera gushimisha habe na mba. Ntago azigera kwa buri kimwe ukeneye. Nakurangiye agatipe keza kajya kagufasha muri buri kimwe cyose urananira. Kirene ati noneho ngaho ndangira ndakumva pe, kuko ndabona umugabo nize ari uri kunca inyuma. Ubu ndi kwirirwa nivuna gutya. Umugabo wanjye nayo yibereye mu bandi bakore. Bobeta ati uwo muhungu bamwita Eric. Rega nanjye nakurene muramu wawe. Kirene ati kandi se noneho ndyamane na muramu wanjye kujya nihemure ku mugabo wanjye. Obedi ati niba udashaka muramu wawe gahovuye twiryamanire. Kirene ati oya obe uri inshuti y'umugabo wanjye cyane pe, ntabwo nakemera kuryamana nawe. Obedi ati se kuri kwanga kuryamana nanjye kandi umugabo akaba yirirwa aryamana n'umukozi wawe. Kirene ati oke nta kibazo, reka ibintu tuzabiganireho nyuma y'akazi. Nimva hangahe safari basusanganirize ku bijyanye n'ibi ngibi, ariko ubu ngubu nta mwanya mfite wo kuba naganira nawe ku bintu bimeze gutyo. Obedi ati oke nta kibazo pe, igihe cyose uzabonera umwanya njyewe uzambwire nditari kuguha sho. Kene yaraye adatsinziye. Yashakaga kwandikira Gahima ati gahe gutyo uri kunca inyuma biganga, ariko kubera amabwire aba yabwiwe kuvuga ati ntangirekane ihemure umugabo mwizere muhe buri kimwe, ese ni ikihe kintu yamburanye? Obe ndakeka mburi iminsi itanu hano ntinze gutanga nze nanjye twiryamanire rata. Umugabo wanjye ntazongera kumbona kuko yanyeretse ko atanyitayeho. Bwarakeye iminsi itanu yarashize ari nako Gahima na Claire nabo baryamana buri munsi. Kene akigera mu rugo nta kindi yakije umugabo amubwira ati shiri ndatashye. Umugabo ati you are here welcome my love. Kene ati your love. Gahima ati yes of course, subizi ko ngukunda se. Kene ati urankunda koko? So nta kibazo ntagira ijoro mari. Gahima ati ugiye heze? Ati shara aba mama b'inshuti zanjye nyine tujye muri brad show y'umukobwa wiwe, ntago ndi buboneke iri joro.
Gahima ati okay nta kibazo urugendo rwiza kandi rwiyiteho ndagukunda cyane Sheri. Kirene ati yego nanjye ndagukunda. Yahise ahamagara Obedi ati Obedi bimeze bite se, nizere ko umeze neza. Ngaho naje rero dore ndi mu modoka yanjye duhurire heza. Obedi ati njye ariko nta mafaranga afite nizere ko uri buze no kunyishyurira hoteli turi burarebo. Kirene ati nta kibazo buri kimwe cyose ndagikora kubera wowe. Ubwo Kenya na Obedi bagiye muri hoteli, Gahima nawe asigarana n'umukozi barimo bararyamana. Obedi nawe aho yagiye muri hoteli arimo araryoshya n'umugore w'inshuti, bararyamanye barisanzura bibagirwa bakoreraho. Hashize ukwezi ntabwo Kirene yigeze aryamana n'umugabo we. Kirene yagiye kwipimisha asanga aratwite, ariko guhita yandikira Obedi amubwira ati Obedi urakora iki ko wanteye inda? Obedi ati umuntu w'umugore se kandi bamutera inda gute? Njye ndumva tubona nta n'ibintu by'ibirenze birimo kugutera inda. Ngiye gutera inda se? Oya pe wikibesha, ntabwo naguteye inda. Kenetirige ntabwo meruka kuryamana n'umugabo wanjye. Kuva aho mviriye hanze ukwezi kurashize, ntabwo nigeze ndyamana n'umugabo wanjye pe. Ndamye nashidikanya ko iyi inda ari iyawe rero. Gahima ati oke njyewe nzabwira Gahima nako nzabwira umugabo wawe ko inda ari iye, kandi ndabizi neza ko bizakunda. Kirene ati ndakwinginze ntuzigere ubwira umugabo wanjye ko ndyamana nawe. Obedi niba unkunda uzabinkorere, sinshaka gutandukana n'umugabo wanjye. Biriya byose nabikoraga ndi kumwihemura kubera ko naryamana n'umukozi wanjye. Obedi ati sawa, urabona umugabo wawe nakomeza kuryamana n'umukozi bizagenda bite? Kirene ati nanjye ntabwo mbizi, baza umukozi azagira igihe akansenyera, kuko nanjye nsigaye ngira mu rugo nkumva umugabo wanjye simushaka bitewe n'uko namenye ko aryamana n'umukozi wanjye. Gahima nibwo yicara atekereza ati ariko se ko mbona urugo rwanjye rugiye gusenyuka koko, ubu ndabigenza gute? Umukozi ansenyere koko? Ako kanya Gahima yahise abwira Kirere ati Kirere so rero kugira ngo ibintu bigende neza ndabona wajya kure yanjye, kuko dore umaze kunsenyera urugo, umugore araza nkabura imbaraga. Mbese nawe kandi nabonye itakiye nshaka cyane, sinzi ikibazo cyabayemo. Kirere ati bose hanyuma se mabuca ndamubwira ko ngiye gute, kariwe wanzanye? Gahima ati rega si ngombwa ko umusezera, genda kohereza miliyoni 10 ugenda utangire bizinesi ukwe, igihe nzajya nkushakira nzajya nguhamagara uze hano. Kirere ati nta kibazo upfa kumpaye amafaranga. Ako kanya Kirere yahise ahambira ibyo byose aragenda. Kirene yagitaha yasanze Kirere yagiye. Kirene niko guhitabaza Gahima ati Gahe kanyuma se ko mbona umukozi wanjye wamwirukanye? Gahima ati ntabwo namwirukanye ahubwo yagiye ancitse. Kirene ati birashoboka ko yagucitse koko, kuko urukundo mwe nimufitanye muri iyi minsi ntabwo byari ngombwa ko atagucika. Ako kanya kivuga gutyo atangira kuruka. Gahima ati Sheri kuruka se, tujye kwa muganga. Kirene ati oya I'm good, nta mpamvu kugirirwa tujya kwa muganga, ameze neza. Gahima ati bo umeze neza? Kirene ati yego umeze neza. Ati nyamaze ushaka wareka tukajya kwa muganga pe? Kirene ati oya umeze neza nta kibazo. Ako kanya Obedi yahise ahamagara Kirere ati uri hehe Kirere? Kirere ati shaka bose yampaye miliyoni 10 nagiye gushaka bizinesi nkora kugira ngo akomeze kubangiriza urugo. Atoke nta kibazo. Ubwo Gahima na Kirene nabo baraho ngo Kirene yararebye ameze nabi. Gahima ati oke nta kibazo, niba udashaka kujya kwa muganga reka mpamagara muganga aza kuvure vi private. Kirene ati ariko se Sheri kuri kwigora cyane kandi nakubwiye ko umeze neza.
ati nari baraguhereza imiti isanzwe pe aragupima ariko ariko ashaka kuburwayi wasagara nanduriye hanze wari waragiye ukaba warwaye cya malariya. Kirene ati oke nta kibazo ngaho muhamagare. Ako kanya gahima yahise ahamagara muganga w'inshuti ye amubwira ati muganga ndamuhuru mwiza ndakwinjiza umugore wanjye ararwaye ararembye kandi ntabwo afite imbaraga zo kuza ngaho kwa muganga. So umugore wanjye yarajya akunda kumisha amabanga yo mu burwayi bwe ndakwinginze numara kumutestinga indwara yose uri bumusange muzu yimbwire ngenda kwishyura amafaranga arenze ayo turaba twasezeranye. Ako kanya damuru nawe yaragiye agiye mu kazi kiwe agiye gukora nk'uko bisanzwe aragenda apima umugore indwara zose ntabwo yigeze asanga arwaye indi ndwara sibyo ko yasanze afite inda. Niko guhereza raporo bose ako mbere yuko amuhereza raporo umugore we yaramubwiye ati muganga ndakwinjiza ntugire ubwira umugabo wanjye ko ntwite kuko iyi nda ntabwo ari iye pe. Damura ati wagezeho guca umugabo wawe nyuma urinda utwite inda atari iye. Kirene ati reka muganga umugabo wanjye nyimara kumenya kanshi nyuma nanjye natangiye kujya muca inyuma pe ubwo rero niyo mpamvu nkubwira ko iyi nda atari iye. Iyi nda ni iy'umushuti w'umugabo wanjye kandi umubwiye ko ntwite nonaha ntabwo byasa neza kuko tumaze ukwezi tutaryamana kandi ntabwo muri ubwo kwezi kose ngiye nagiye safari mu kazi natwite yarabizi kuko navuye hano yankoreshereje ibizami rero ndakwinginze uburetse kumubwira. Muganga ati nta kibazo. Ako kanya muganga yarenze ku byo umugore yamubwiye ahubwo aragenda abwira umugabo ati gahima mugabo mwiza umugore wawe aratwite rero ushaka ukuntu ubyitwaramo. Gahima ati Kirene yaratwite. Kirene yasa atwite gute? Kirene yagiye isafari ari muzima nta nda afite kandi kuva yava isafari ntabwo ngiye nawe turaryamana. Kirene yasa kandi atwite ate. Gahima ati ako umugore wanjye namuciye inyuma cyane ashobora kuba yarabimenye akaba ari nabyo yarabikoze ari kwihimura. So what ako ngomba kumenya umuntu wateye Kirene yenda pe kuko ntabwo nishimiye kurera umwana utari uwanjye. Kirene nta kindi kintu yakoze yagiye gushaka imiti yo gukuramo inda yaragiye pe biramuhira inda yikuramo. Nyuma y'iminsi mike yararwaye araremba umugabo we ati ese Sheri ko mbona urembye cyane byagenze bite. Kirene ati mbyemeze neza nta kibazo. Gahima ati oke nta kibazo ubwo umeze neza nanjye ubwo meze neza. Tisi Sheri ko mu minsi ishize wari ufite ibimenyetso nk'iby'umugore utwite. Ati shangiye ntabwo nigeze nkwita pe ntushaka uzaza n'umuganga mpima. Gahima ati rode si ubuganga yarambeshye ndumiwe pe. Kirene ati niko kuri nguhaye rero njye sinigeze ntwita pe icy'ingenzi ni uko wazazana umuganga akampima kuruta uko wanyegera ko ntwite. Gahima ati nta kibazo ndamuzana aze agupime. Ako kanya yahise yongera ahamagara Damura. Damura ati ndaje ni ukurerekana wongere nze mupime. Damura amupimye asanga nta nda umugore agifite. Damura yahise abwira Gahima ati birashoboka ko iyi nda yayikuyemo kubera ko yari yambwiye ko atari iyawe. Gahima ati ntabwo ntekereza ko Kirene yakora ibyo bintu azi n'uburyo imiryango myinshi yabuze abana. Damura ati njye byanyu ntabwo mbyitayeho nitaye ku kazi wampaye. Ako kanya Kirene yahise ahamagara Obede abwira Obede ati obe iby'umwana wawe rero byibagirwe kuko inda yawe nayikuyemo sinari mfite kwisenyera urugo de. Obede ati nkuriyemo umwana. Kirene ati yego reka ntugashake gusenya ingo z'abandi. Obede ati sawa ubwo wankuriyemo umwana nyine wakoze. Nyuma y'iminsi itatu ntuzatinya kubona ko umugabo wari umunyamafuta ari indaya. Ako kanya Obede kimara gutandukana na Kirene kuri telefone ye ahamagara Claire abwira Claire ati Claire umeze neza se? Ati se aho uviriye mu rugo rwa Gahima araguhamagara ngo muhure.
Kera ati oya ntagarama magara pe none se bimeze bite kutamubwira se ngo muhure kandi nzi ko nawe umukeneye Kera ati yego ndamukeneye ariko se nibyo uzajya umubwira buri gihe ko mukeneye Gahima ati wiba umwana mani wowe kura muhamagare muhuriye muri hoteli runaka Kera ati nta kibazo ndaza kumuhamagara duhuriye muri hoteli ndabizi neza nawe kari buze kuza yihuta Ubeda ati yego rata ni wowe wanjye ubundi amafaranga yakurere guyarya buriya abantu ntabwo baba barandukiranye Kera ati ariko kuri iyi nshuro ndumva afite ubwoba pe Gahima ati reka nta mpamvu yo kugira ubwoba wikorera amafaranga ibindi bizaza nyuma Kera ati nta kibazo murakoze ako kanya Kera yahise yandikira Gahima ati boys ni ukuri nange ndumva ngushaka pe nk'uko wazaga ukumva ushaka kandi utaye umugore wawe nanjye ndumva ngushaka basi nyihangane ejo tuzahurire muri hoteli Gahima ati nta kibazo nzaza duhure ako kanya Obedi akimara kumenya hoteli Gahima na Kera bari buhuriremo Yesu ahereza gahunda Claire niya aramubwira ati dore umugabo agiye guhurira muri hoteli n'umukozi wawe yemeye kandi ubeke neza ko umukozi wawe bamuhaye miliyoni 10 zo kujya gukoresha business so what urakizeye umugabo wawe se Claire niya ati reka njye nizera mbonye nisaba kuko umugabo wanjye aryamanye n'umukozi wanjye nibwo byose bizahita birangira ibyanjye n'umugabo wanjye Ubeza ati nzaguherekeza nta kibazo wowe tuzagenda uzabona buri kimwe uzabona ko byose burya ibyimba nkubwira ari ukuri ari njye wari ukubereye ni njye wakabaye witwa umugabo wawe Kirene ati nta kibazo tuzajyayo harakeye Gahima yarabyose kare nk'uko yari hanye gahunda n'umukozi we bajya guhurira muri hoteli umugore we nawe na Obedi nabo baje kuri cya cyumba cya hoteli nk'uko Claire yari yadirectinze bose we umukuru wamanje kumuha amafaranga ako kanya bagisohoka bakiva kuryamana Gahima yakubitanye n'umugore we umugore ari kuwita amazi ati ese bo hane ka kazi kawe kwimukeye Gahima n'agahinda kenshi ati ni ukuri sheri umbabariye maze igihe kinini nguca inyuma pe kandi nizere ko uri umugore mwiza ugiye kumbabarira Kenneth oya nta mpamvu n'imwe sheri umaze igihe kinini umbabaza naguciye inyuma nanjye kubera wowe Obedi ati se kandi ibyo bintu byo gucana inyuma mutangiye kubizanamo hano gute Kenneth ati niwe muntu wa mbere watumye nca umugabo wanjye inyuma dore iyi nshuti yawe urebe iyi ngiyi nubwo wamfashe ko nari ntwite nkabihaka ndabizi neza ko muganga yari yabikubwiye inda nari ntwite yari iya Obedi Gahima ati obe uri umugome uri inyamaswa nta nshuti kuri mu pe wowe wangiraga inama yo guca inyuma umugore wanjye situra ugasubira inyuma nawe ukanca inyuma ukagira inama umugore wanjye wo kuba yanca inyuma Obedi ati reka yagombaga kukwishyura Kenneth sheri reka ibyo ngibyo tureke kwirirwa tubiha umwanya ahubwo reka duhe umwanya kujya tugiye gukora aya masaha ngiye nawe reka dutandukane Claire ati uyu mabuja witandukana na bosi pe reka ndabikubwira byose ukuntu byagenze Kirene ati yego wabiciwe ngaho mbwira byagenze bite Kirene ati mabuja uyu Obedi urebe nawe waje mu rugo pe mudahari arambwira ngo we na bosi ntabwo muberanye ngo nkore ibishoboka byose bosi mwigarurire Kirene ati ok stop it burya umugome wa mbere dufite ni Obedi Obedi uri umugome uri inyamaswa sherira atareka nkubwire Gahima umugabo mwiza mbore naguciye inyuma pe mbore nakoze amabi menshi kre nawe utubabare twakwangirisha ubuzima Gahima ati yego kre umbabarire pe ni ukuri ntabwo nzongera kuva uyu munsi wowe Gahima uve mu mubare w'inshuti zacu ntuzongere kumpamagara asubundi Gahi washakaga kugira gutya Gahima ati nabonaga reka muri gutera imbere cyane kandi njye ntacyo ndari mfite so nagomba gukora buri kintu cyose kiri buguteranye n'umugore wawe kugira ngo ibintu bigende neza Gahima ati sawa wakoze cyane
Imana iguha umugisha kubwa buri kimwe. Gusa Obe, uri inshuti mbi, nta nshuti kurimo, ntuzongeye kumvugisha. Claire ati mabusha nawe umbabarire. Obed ati nanjye mumbabarire. Obed ati ni ukuri narahubutse, ntabwo niteye ku bushuti bwanjye namwe. Gahima ati oya, genda ntuzongere kumvugisha kandi ugira ibihe byiza. Burya inshuti nyanshuti yibonera mu byago. Ubwo rero wanshukaga kujya nsenya urugo rwanjye, maze kumenya ko utari inshuti yanjye. Iki ni cyo gihe cyo kubaka urugo rwanjye.